yafutse navutse rero ndabibwiye mabuja wenda yamu yanyumva nawe akahitamo mba akagomera hanakaza akajya zijya ibyo nashaka kukubwira ariko disi ndabyemeye muri inshuti yeah turi inshuti cyane umwana mwiza pe gusa muzakomereza urukundo rwanyu bite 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 kintu mba muri kumwe muvuganye biki we bite byawe Bise uyo araje kureba mugenzi we hano. Buriye kuhagera, wanasaga kuko wenda bamugane simbize. Igendo cyo bisobanuye yampaye. Ariko nta kindi mbizeho kugira ngo nje bagere hano. Ntabwo ari ngena bugize mu ruhare, sinari bibize. Ndashye mure. De wowe sinzi bingana kuriya, ubwo nta mbwinga afite. Urambwiye ngo niwe bashe gukurikirana buriya makamya akamenyana taha. Mama afite ikibazo, ubu ngo tubwana ari kwa muganga kandi baduca amafaranga menshi cyane. Mama wanjye se n'umuntu urumva nyine batukumbira Ese ase niyo nkuni weho. Umva se nse ibihumbi 60 ndabikura hehe koko ubu koko kazi nkora ku kazi ibihumbi 60 rayama. Ibihumbi 60. Yema. Umva rero nyine rero. Wowe niwe umuryango twese tuganze amaso urumva. Sawa, reka ndebe uko mbigenza ubwo biba bimbabaje reka ndebe uko mbigenza ariko. Sawa. Tuza mwana tuza bibaho ariko. Nubwo uri kubona ndi guseka ntabwo ari ubwo. Ibibazo byose ni njye babireba. Baba bazi ngo umuntu ngo ukoreye ikigari ngo abafite amafaranga. Ubusa amafaranga ayakura 60,000. Ubuse mama ngo ari mu bitaro 60,000 urwo natari menshi. Nese kejo bundi wampaye 35,000. Ubu none hanone 60,000 urabikura urabimo. Naho mva ayo rwose ureba hano yakura. Ari ariko rero urabizi nyine niwe nshuti mfite angaha muri uru rugo. Basi shaka kumfasha pe. Fasha no kuri kwima nyine oya mfasha unshakira amafaranga mbabarira rwose mfasha pe kuko nawe urumva ibibazo ni ngiye bibabiriho kandi urumva mama wo kugira ngo muhombe mbabarira ntabwo nubundi 60,000 byakwicisha cyangwa ngo bigire ute nubundi muvandimwe se mufite basi muhamagara ntayo muhamagara oya amayinita ahubwo ndayafite ahubwo ndebera yuko ari amafaranga mfite mbabarira ndebe none ubwo reba nyine umbwire uko bimeze nese nta amafaranga ufite amafaranga ufite amafaranga ndayakura nyine wowe ikarumurebe pe babarira kaza ndaye ku telefone ko harare reba none se ntayari 52 nawe reba 52 500 nese ibihumbi 8 se ko ntahandi hantu mfite nabikura wambabari ukanshakira byibuzandi handi hantu wankorera amafaranga 8,000 tukayohereza yuzuye byibuze mbe nguhaye ngaya 52,500 nacyo ugenda 500 nayo kuyakuza kujya ku mwajenti uyanzanire nyine ubwo ngubwo ndashaka undi muntu nayakuraho genda uje ku shimana oya genda uyazaniwe nago ninjira cyo nzicyo Deo ngwe umbwire ye Deo waje kumutinga Deo ushakunde kura oya waje kumutinga ngira Deo ndekura ndekura uruje kumubikira ndekura tuvugane ngira deo ndeko nyine umubyi nyine cyo nanjye gukora nyine ndekura deo naso ni uri kumfata gusho deo ndekura ariko fufu ntabwo uzi kunkunda koko wamaze nyine ndekura
akira nkaho yinkuri nyemere zangamba nyice dewo kangubwiza ukuri sibyo icyo nakora cyose menye kumbikora kubera kumukunda urumva urumva fafo daha gaciro urukundo ngukunda ariko utekereza ko nabuze abandi bakobwa tuza ariko usubize ubwenge nyuma fafo wibuke ko nagukunze kuva kera wibuke ko tumaranye igihe kirekire wenyica mu mutwe atanshyira kamuze mu bwishya shyenzanya ahangaha sibyo deo yaba hari icyo nabura cyashobokaga ukava kwino si ukibajyana burundu byibuze nagira amahoro deo wagira amahoro ya wagira amahoro ha soni uhangare nica none uhangare deo kamaze nkubwiye icyari kizanya ahangaha nukuri so ukubesha deo ugira amahirwe kubone kuba ari wo ntanze ariko amaherezo ndabona nzakwica amaherezo nzakwica uzanyica kuri nocuro nyine urantunguye sibyo unturutse inyuma sibyo nari nzi urimo imbere ariko njyewe ni ngutanganye nzakwica sijya kubisha deo nta soni umva se mubwiye sibyo mana yanjye we inkoni yanjye sinanayireka inkoni uyirebe wirebe yita ku iki zanjye nta soni wowe ni gute wahangaye kuzi wanjye ninde wakweretse kuri nocuro ngaho mbwira ninde wakweretse wanjye aya ni amahirwe ibyo nibyo nashaka rero unasoni uhangare akodeho umunyama uramye ngo urankunda kuranyanga urabizi ukuntu wiriya wateye uzi umujinya agira se byo uhangare uzi wanjye wasinze deo ubuse washaka kugera ku ki fofo byose nabikoze kubera urukundo fofo ko kwikura mu byanze singaya amafoto yawe singize nimero zawe ku buryo ushaka kunsenyera no ku buryo uzi wanjye wanasinze niyo mpamvu rero njyewe ninakwica uranyica ono dedye ninakwica uranyica nyine ndimo ndava ku ishuri oya ntabwo natenze ngiye kugera mu rugo gutsindwa se nyine njyewe impamvu ndayizi ituma nsindwa tone niba unkunda mbabara ndakwinginze mfasha nawe wifashishe imirasi umwirukane kuko byose niwe uri kubitera rwose uriya mushiki wawe ndamurambiwe nyine arambangamira kandi ikindi utaha nijoro nkabura n'uburyo ndi bubikubwire oya njye nta kindi dupfa oya rwose ubyiteho birakomeye njye n'umwirukana uzarebe ko amanota ntayongera nzayongera pe nicyo kibazo njye mfite sawa ntari bubikurikirana ntawe urakoze yego magara nkurikira se burya bwose niyo mpamvu ituma itsinda uri gutsindwa nyine ngo reka ngo amasomo ngo arakomeye ntugishaka kwiga nyine nuko uri kuvugana n'abagabo ku matelefoni ariko ntukandebe nabi kuko ntabwo inama bamugira ntabwo ari urwanda nose ko nitabye telefone umugabo ubonye hano harya toni ntabwo ari umugabo wa mukuru wawe yego ni mbese niwe wakuguriye iyo telefone ibyo se bikwiye kandi hari aho bisomye se wa mukobwa wamenye ubwenge mu ishuri ni ukugenda wiri gusinzira amafaranga wirirwa ufite mu ntoki ntawamenya ngo uyakore erekera ndakwiyana amatelefoni umva komera ku wa mbere nkugurira nkusa ku wa gatanu ukeka ko ngira ikigega nyakuramo mba nayahinze se none se yaryo uzi ko yavuye he
ariko ntago ari byiza. Nange ibyo mpamubwira ntago ari inama mbi ngumba nkugiriye. Ibintu byose nakuguriye. Wabiruka ukabensubiza? Nibyo ushaka se? Cyane. Nange nabigwa ariko twa. Ko ndumva utangiye kunonda. Nange ngahita burangiriraho. Sawa bensubiza. Kuri detail. Wamenye ubwenge. Waruzi ko waruzi ko ndi nyoko ndi so wanyu ndi mwana nyoko. Nane kukugira inama nyine. Nkugurira umiragura nkugurira umiragura egoko. Nsubiza cyangwa uzi bufunga umuntu. Ntabwo ibyo bintu ari sawa. Ubushuti bwanjye nawe ntago nagiye kubugura mu isoko ngo nsubiraho nzabubura. Nabona n'izindi cyo. Ubwenge bwanjye nguha. Ndi igicucu ngiranyishura. Ariko nawe ubwenge ngo mwishura harimo abandi basore baze bakansobanurira. Se kutabasanze njyewe ubu nshaka hiki. Ako nagenda. Ubundi ni nawe washunyegera ngo arine mbabarira nyine ngusobanurira kuko ari uko mfite amafaranga. Wari uzi ko nkora muri Beka. Arine arine. Ntabwo ibyo bintu ari bizima ntabwo ari na byiza. Kandi ubitekereze. Niba atari byiza rero uvoma amazi unyuhagire. Ugure n'isabune unyuhagire. Ariko ibyo byikwirukanisha mukuru wawe banze ubitekerezeho kabiri. Kandi na Toni. Uri kugura amatelefone ugwa amafaranga ukora ibiki ibintu byose nyine none se tone nese go kuruwa ngo ufite imu ubwenge bwawe bwakike fafu ndareba ifoto yawe Ibuka ibyiza byinshi nagiranye nawe nubwo wanyanze akonye naboneze kukwanga akwarukwiye kumumara kumbabarira vuba kuko nta wundi nkunda na n'undi nzakunda mu buzima bwanjye Nibyo nakoze amakosa naguhemukiye ariko byose nabitewe n'urukundo bakunzi ba filime nyarwanda umva ko warebye nyinshi iyiyo n'agahebuzo amarira ya Lydia muramukazi wa Lydia ntamukunda arashaka kumwirukana byakomeye nta kazi ubu ni wowe mukobwa w'igitangaza nabonye ubaho nta kazi fatwa. Ese urahagiruka nange heze. Sohoka. Sohoka mvira mu rugo. Musaza wa Linda ari we Felix, we ntaga bishaka, ari kwiya mu mugore we, ari ku mugore ntabyumva. Cunga umunwa wawe. Ahubwo reka nkubwire. Listen to me carefully. I give you last warning. Ariko narumwe. Ako umva, sinca kumva ngo nakwisa umugore wanjye. Uzi amaraso yanjye. Ku rundi ruhande Bienfait ni umukongomani ufite amafaranga, afite ibirombe muri Congo, nukwirwa asambanya abakobwa none karabaye arashaka na Linda ariko ngo amugire umugore. So witonde. Ese arabigeraho? Zanina na Linda byo birarangira bite kadashaka yuko umwana we amwikoza kuri cyane filime iri guca kuri YouTube channel yitwa The Same Blood TV. Manuka gatoya urayituyibona kuko aka kanya tuvugana yahageze. Faranga. Okay. Nao kitaka neza kutafutia tu sasa. Hapana, siwezi fanya vile vitu. Sasa unamlipa. Ndio, unamlipa. Sasa nafanya kazi. Ametumika, anapasha pata, anapasha pokea.